Aho azagira gute? Uri kumva nawe uri kuvuga ngo twe ubu buzima tubayemo ni nk'ubw'amatungo, mwana. Ese ubu je niba wanga kubyara uri mu gihugu cyiza cyane, agufasha umwana Urakoze kikamukurerera cyane. Umwana wanjye akajya uri muri wabekejwe na Afurika. Caritas. Ubuse je kuko twebwe twarongoye tugira Njyewe igihugu ndimo ntabwo nagira ubwoba bwo kubyara. Njyewe Steve, sibyo, kubera ukuntu njyewe mba numva nifuza kuba naba mu buzima bwiza no wenda ntabugize, sibyo, ariko mba numva umwana wanjye nibura basi rugomba nibura umwana wanjye yagombye kuba yenjoyinga ubuzima bwiza. Ubuzima bwiza ni ubuhe rero ku mwana? Umwana kuba akivuka afite imyaka nk'3 akiga kuri maternelle nziza cyane. Ariko nanjye nari naranze ubuzima, nanjye sinari. None se aho ngaho Njyewe nazi zarya yari nashake nazige Uzi nko azibeshe. muri Amerika, Sami, nabayeho muri Amerika, nabayeho muri Aziya igihe kinini cyane, nabayeho muri Erope, ariko nka Amerika ho ntuzigere wifuriza kuhabyarira. Wari uzi neza ko Ni isereri imwe mbi. Uretse gato. Cyakora ibyo uvuze nibyo. Wari uzi Abana neza bo ko abana Aheza ni muri Erope Uretse gato, kubyara abana bo muri neza no Amerika kujya muri Erope. Abana bo muri Amerika baba ari aba indiscipline de naissance. I know. Indiscipline de naissance, sobanura ibyo bintu gate mu Kinyarwanda. Gatema, hagira umuntu ubisobanura mu Kinyarwanda? Ikinyarwanda gusa. Ni umwana Nta muntu Nyine uzi nta Igifaransa. kinyabupfura bafite, nta discipline bafite. Indiscipline de naissance ni ukuvuga ngo umuntu wavukanye kutagira ikinyabupfura de naissance nyine. Ese je ko n'umukobwa gutuka bita agashumba ngo ariko ngo arabwerabwereye ko kumupfa iki? Oya, nta kibazo, mvarira. Uri kumva, Gashumba ni umuntu wanjye, ntuntera nawe gaswera. Gashumba ni umuntu wanjye, ntabwo ntunteranye nawe na gato. Uri kumva, mwana, ni ukuvuga. Ariko ugiye kureba abana bose bo mu mahanga niko bavuka babi. Oya, buretse Umwana atangira kunywa itabi afite imyaka ingahe? Samia, wari uzi neza ko umwana wiga mu wa mbere primaire muri Amerika bahita batangira kumubwira ngo ufite uburenganzira bwo guhitamo igitsina ushaka? Ku mashuri y'amapublic barabishikariza. Samia, iyi nda yera. Samiya ni ndetse. Samia ni inda iri hejuru. Urumva gate barabibashishikariza. Yamaze kunyita indaya cyakora. Kuko utari yo se noneho Uze barakubwira. kuyinyita. Ariko si uko utariyo, barakubwira ngo ufite uburenganzira bwo guhitamo igitsina ushaka. Renga unyise iki? Indaya. Waranguze se? Kandi wabona je banamuhaye akana. Je aho ngaho ntabwo twumvikana. Kubera? Vuga kubyarira muri Amerika ni sawa, vuga kurerera muri Amerika. Ariko umwana uvukiye muri Amerika afite ibipapuro wamujyana aho ashaka. Uretse gato, ndugu yangu, noneho kubyarira muri Amerika nicyo kibazo cya mbere kibaho cya danger. Umwana avuka ameze nk'ipondezi, bamutera ibintu by'ibiti bimeze ukuntu, uri kumva? Ntabwo muri Amerika ashobora kuvura utabyemeye. Baburetse gato. Barakubaza. Baburetse gato mubwire, akivuka. Wavuze ko nta mwana ufite, wavuze ko nta mwana ufite, ibyo bintu ubizi gute se? Ngewe mfite ba Asa sister banjye. Steven ufite abana Mfite ba sister- bavukiye hano. Mfite ba sister banjye. Bavukiye hano. Mfite ba sister banjye rega bababyara. Njye n'uyu munsi nabyaye. Umva Jay, kurerera muri Amerika ntabwo ari byiza. Ya, hariho ibintu byinshi bitari Uzi byiza. ko umwana bagenda Ababyariye mu Rwanda baravuze ngo ninaha ni uko. Oya sha. Oya, ikinyabupfura cy'umwana wo mu Rwanda ntawe gihuriye n'icyo muri USA. Urakoze Ah, ubu cyane. se Jesse yavukiye mu Rwanda afite iki? None se Jay ko ari byo yahisemo kubera excitement? Ngeze ko bije. Wese niko yarezwe. Amahitamo. Ubu We ni twese amahitamo. ntitwavukiye mu Rwanda, ubu se twatumwe nabi? Ariko ibyana byo muri Amerika ni ibindiscipline. Kubona nk'icyana cy'imyaka 12 cyifitiye agapistori, gitangira kujyana agapistori ku myaka 15. Dore se ko ibyo biba bikomeye cyane, hera ku dutoya. Ariko Ese ubu ngubu twe ko twavukiye mu Rwanda tukarererwa mu Rwanda, twarozwe nande ko tumeze uko? Twarozwe n'abantu. Ufite ikihe kibazo? Ufite Ibi nabyo ikibazo? byaje ari nk'amahitamo. Kuganira neza. Byaje ari nk'amahitamo, noneho hakazamo n'ingeso. Umva, ikintu ngewe navuga aho wavukira. Yewe, ikintu navuga ni uko ubundi.